Ndakumva, Fani. Birankomereye. Fani, ibyo ari byo byose, burya jya wibuka ko Imana ihari. Imana iri kumwe natwe, Imana iri mu ruhande rwacu, turi kumwe nayo ntacyo tuzaba, kandi tuzabinyuramo twemye. Burya dushobozwa byose na Kristo. Fani, ndabyumva, ndabyumva. Jya ubyibuka. Ndabyibuka cyane. Ntacyo, nta gihe gihari rero. Tunganya ibyo wari urimo vuba, nanjye njye kugira ibyo nkora, kubona amasaha yagiye, tuze gusubira kumva ku bindi biganiro turaganira nimugoroba. Nta kibazo. Mwaba we, baba we, shana ndanje mwana we. Mba narushye, niya, mba nanabyibagiwe none se bageze ngo hari indi mpamvu ibitera. Ni za crise z'umuntu ahora afite, nawe urabona. Ariko ibyo ari byo byose tuzabikora neza. Ya, nanjye nibereye mu rugo nyine. Ah, Chérie, uretse ndaza kuvugisha. chérie, Bite se? Wakwiye urukweto rumwe kubera iki? Twajya kuhaza. Amakurusi. Nyine, kuramo n'urugoro. Meze neza. Nakwize ifunguro arasa. Nari meze neza. Yesu, Yesu, Yesu. Yose. Meze neza. Meze neza. Ya, meze neza. Ndanyurwa. None nawe amahoro. Gusa nari ngukumbuye. Ya, nanjye nakwishimiye. None se ikibazo ni akazi, ntabwo ari ukubanga. Ya, ahubwo se Vanessa ameze ate? Vanessa ari ahantu ameze neza. Gusa amaze iminsi abaye papa. Namucanye kumwe ibyari by'ababyeyi. Zari zarushaka. Oh, ari Yesu ari. Vanessa yagiye ku ishuri. Ntabwo arataha. Ese ndongera ngende namubonye? Ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda. Rero naraje ndagenda tutabonanye, ntabwo byakunda. Aya, urabutaha umubonye, utashye atakubonye yababara, wa mwana wanjye yarira. Nari ndimo nganira na Pierre. Yari arimo ansaba ko ndibuze kubanguka nyine, ndibuze gutinda mu rugo, ariko ndashaka aka weekend kamwe wabaye muri kino gihe nyine akazi katari kenshi cyane, tuganire, sibyo? Gusa wibuke ko ari we wanyicaje hano, ushakaga kumbwira iki? Chérie, gusa nyine ngiye nshaka kugushimira. Nshimira iki se? Chérie, sinshaka kugushimira se? Ah. Giforo. Ah, sha, gira singiza ngambwira. Oya, gifore. Mfone. Ah, rimwe, kabiri, oya. Ah, arega ntabwo mu masomo nize muri uniform, ntabwo nzi gufomboza pe, ntawe. So kandi nawe urabizi. Nyine chérie, sinshaka kukubwira. Warakoze. Warakoze, ndagushimira ko wambera umwana mwiza, kuba waranteye inda ndi mu rugo ugakomeza kunkurikirana. Binyemeza ko utandukanye na bariya bo hanze mbona nyine batera inda abakobwa bakabitaza cyane, ariko wowe wambaye hafi. Reka nkubwire, chérie. Si we nabikoreye, ahubwo narikoreye, kubera ko ndagukunda, kandi nyine ndagukunda n'imfura yanjye Vanessa. Rero sinibaza impamvu nari gutuma ubabara, kandi igisubizo cyawe cyari kimwe, igisubizo washakaga nari nyizerega ubu, kandi twagihuriyeho, nanjye nari. Nari nyikeneye kugira ngo nyigusubize, sibyo? Byari byiza rero ko nkuzanana n'imfura yanjye Vanessa tukabana, cyane ko nari ndambiwe gukomeza kubaho ndi jyenyine. Ni byiza, nta kintu bitwaye, sibyo? Mana we! Wabaho nawe se uvuze Imana ra? Si Imana bisa buri munsi wowe kucyo urushotorana wa mwana we. Nta munsi n'umwe uzajya uhora uri seri. Ese ndi umwana ninjye nawe umukuru? Ndaba nk'ejo se mundi, reka tuganire bro. Nk'ubu ejo wakinaga game imbere ya mama na mukuru wacu, ntabwo wari ufite. None ko anadusakuriza bigeze aho ngaho mwana. Mbese we ko wambwiye nabi, iyo umbwira neza. Ese mubwira neza ku buryo nyine ari kudusakuriza. Ha. Uje kuntera umwaku, reka nkomeze nihanagure. Aha. Jya seriye, jya seriye ntabwo. Se nyine wowe se uri seriye? Njye ndi seriye nyine, se ubona angana nawe? Ubona angana nawe? None namaze numva sinzi iyo turi kumwe mama n'abatwawe cyane ushaka tuganira, kandi nabyumvishije ko Vanessa yaje, nabyumvishije, nahoze numva hari inyuma inzugi ari gukubita. Ahubwo mubwire aze, urumva muvugishe ikibazo. Nta kibazo. Vanessa! Vanessa! Vino hano! Vanessa. Oh, Vane, bite ma chérie? Meze ute? Kana. Amasomo aragenda? Oh. Iki? Yicara hano uganire na daddy. Yicara. Eh, bino shani. Ntabwo mbwira. Ganiriza mbwire shani. Ntugatange rwose. Meze ute se? Ku ishuri imeze neza? Ejo bundi mwize iki se? Twize amasomo menshi. Twanakoze na quiz. Mwanakoze na quiz. Ku ishuri ubona bigenda? Nukuri? Nukuri? Yego. Azi Rero. ubwenge. Hari akantu njye na mama twari turimo tuvuga. Turashaka ko biga privé, sibyo? Kiga ubayo kugira ngo urusheho kwaguka mu bitekerezo, mu bwonko, amasomo uyakurikirane kandi uyiteho. Ndashaka gutsinda. None se ukunda irihe somo? Sayansi, social, imibare, icyongereza, icyo? Byose. Byose? Byose. Vuga icyo wumva cyane. Icyo ukunda cyane? English. English? Yes. English. Umwongereza. Noneho sibyo, ndashaka gukurikirana amasomo cyane, sibyo? Hanyuma nutsinda fomu zangu nzakujyana, tuzajyana wowe na mama. Ntabwo nzi. Fomboza. Vuga convention. Uzatujyane muri convention. Uzatujyane muri arena. Muri arena, muri arena, sibyo? Ujya uhamenya? Wahamenye gute muri arena? Are so noneho ntacyo, sibyo? Tuzajyayo muri arena, tujye no kureba aka match, tujye no muri piscine twoge, sibyo? Nzagutembereza ariko nutsinda, sibyo? Ndagenda genda uhindure imyenda, sibyo? Uyiteho, ibyo birahari. Genda urebe biryo mu kabati urye, sibyo? Umwe na ji. Papa yazanye umugati. Hanyuma urumva, nshaka kugenda, sibyo? Nari ko utaragenda. Genda, nshaka kugenda. Nuko chérie. Nari nzi ko utari bugenda, none ugiye guhita udusiga. Ukuntu twari tugiye gukenera. Nta kundi, ariko ndaza kugerageza. Nese bro, mba mwibarize. Uri kuka bwa bukwe bwa Kanzari wabubonye gute? Ndabwibuka nyine nawe ubukwe bwari, nanjye nzakoresha ubukwe bumeze kuriya. Aha, bose wowe wese nubwo jya wakoresha ubukwe. Ah, wowe ugira ubwenge ndeka. Aha ngaho kangutegereze ndebe gusa ufite amafaranga yo gukwa umukobwa w'abandi. Nzashorera inka ya mama none se hano dufite Nta imitungo mukobwa mike. w'ikigero bagikwinga Ntabwo basigaye gukwa miliyoni izo 10. Abanyayisemeka miliyoni se anyabeto anyabyera. Atanyabeto se. Aha ngaha reka twiturize twicare twiganirire. Asabye kuzana. Ese kajya kabasiriya se. Ubundi bite byakora? Ntabwo usanze hano nimereye neza bite byawe? Kandi ukanu. Se ninde umpamagaye kandi aya masaha? Allo? Wishu. Baba zitera n'inkamwe. Umeze ute? Wow, ushaka ko dusohokana Igisenyi? Kansohoke uzimbwire neza pe, ndumva. Ha. Ya ubundi uriya turavukana, uriya mukobwa turavukana. Ni twagira ngo ni umukozi wo muri uru rugo we. Nzagakubita rero nzakereka ko ndi umuhungu kakaba agakobwa. Aza kugerageza muri kiriya cyumweru kigiye kuza mbaha aka weekend tuganire uko byagenda kose. Nta kibazo. Murekesha mureke gendere wa mugore ndabona byawe simbizi. Ariko reka mbanze ndebe ya nk'ukuntu imeze. Ya. Jya wambaye ibirenge? Ambara ziriya kamambiri. Harya zirahari? Hari kamambiri ngo wambare undi ugende. Mana yanjye we, umugabo wanjye ndamukunda mana we, ni mwiza niba ari uko tukiri bashya mba mbona ibintu ari byiza gusa umugabo wanjye ntanyubaha nanjye nzamuha kandi ndamukunda cyane. Mana izamfashe ntazamemukire ngarangazwe n'ibiri kuri iyi si abakobwa beza bahari ngo yirengagize ko nanjye nduwe. Mana bizampire cyakora. Nizejwe n'Imana mu mutima wanjye umuriro w'ijuru urimo nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu umukiza niwe nsigaye. Bebe ukuntu nkanze. Mama ntabwo nzongera kugukanga, nabibonye ugira ubwoba. Urankanze. Nabibonye ugira ubwoba. Ntuzongere kunkanga. Nanjye nzagukange? Oya. Kubera iki nkanze? Urabizi ntuzongere gukanga umuntu. Kuko ibintu numva ko batagukorera ntukabikorera undi muntu, sibyo? Ese mama papa abaye ko ntawe nsigaye mbona? Ko nsigaye mbona agiye. Papa se? Papa wawe rero aba yaragiye gushaka umugati. Uzi ko ajya kuzanira umugati se? Buriya rero ndaza kumuhamagara mubwire ko bamushakana, ndaza kumuguha muri iyi minsi mujya bavugana, azaza no kukureba kandi yakuzanira na wa mugati ajya kuzanira, sibyo bebe? Ngawe rero genda ukomeze ujye kunywa igikoma, ubundi nurangiza ufate n'ikayi usubire mu masomo, sibyo? Yego. Nawe papa ndaza kumuguha mujye muvugana chérie, sibyo? Bro, meze. Ya, meze bite se sister? Sindi gusa neza se noneho bro. Sister noneho wayikwera. Gusa neza. Ha, ntare. Urambona se? Urambaye pe, urabona se ugiye hera. Shaman, mba se ubwo bro. Kamubwire. Urabona afite mushiki wanjye ararwaye. Kiyo niyo urabiswe yarwaye. Niho ngiye. Mama nava gusenga akakumbaza umubwiye ko nagiye kwandikwa Kenya ko yarwaye. Kirene yarwaye. Yego. Eh. Bro numvemo. Nyine genda nibamara kugira ubanguke we ntabibazo. Simba se bro nari ibinyumva nyine gusa nyine numvemo tu sibyo? Yego. Eh nibamara kugira ubanguke. Bye. Noneho urayizana. Bye bye.